cyangwa iryaje nyuma. Kirazira, harimo kirazira. Kirazira ijyana na the moral aspect, moral mibereho abantu bashaka kubaho bibabereye ukuntu batandukanye. Twebwe nk'u Rwanda rero dufite, ubundi hari ibihugu bindi murabizi bigira politiki n'idini biravanze. Hari ibihugu bimeze gutyo bivanze, idini rikaba na politiki bikavanga, ndetse hakabamo n'ibindi bishingira ku muco n'idini bikaba ari ikintu kimwe. Ibyo murabizi, sinirwa mvuga amazina, murabizi muri Aziya, murabizi n'ahandi muri Amerika cyangwa y'Amajyepfo n'ahandi bikavanga, cyane cyane ariko muri Aziya aho idini rivanga n'umuco ndetse rikagira influence kuri politiki. Ariko twa hano mu Rwanda uko mbizi bifite uko byuzuzanya ariko bifite uko bitandukanye. Politiki n'idini biruzuzanya ariko si bimwe, ntibyinjiranyamo cyane buryo. Niyo mpamvu secular states zitanga izo freedoms zo kubivanga cyangwa kubitandukanya. It's not a question of the extent aho bigera bivangwa cyangwa aho bigera bitandukana. Ndashaka gushingira kuri ibi nkababwira ko tutitonze ngo tumenye urwo ruvange rw'ibyo bintu byiza ubundi cyangwa se bikwiye kuba biduha ibintu byiza, twisanga mu kibazo cyangwa se tuzisanga mu kibazo. Ibintu byabaye byose byaterewe hejuru gusa bikajya, ntihagire umurongo dukurikiza, ntihagire imyumvire itugarura itubwira ngo ariko twakabije, twarengeje igipimo mu byo twakoraga. Burya no muri politiki, muri aya mateka yacu navugaga, abantu bagiye muri politiki barenze igipimo, niho habaye extremism yavuyemo ibibazo twagize. Ni ukurenza igipimo, ni kujyaho politiki ikaba anything icyo ari cyo cyose, ntibe politiki ifite umurongo igenderaho ubereye abantu. N'idini uritwaye ukarenza igipimo, kwemera ukarenza igipimo, urajya mu kibazo byanze bikunze. Ndetse n'umuco uwugundiriye cyane ukavuga ko nta gice cy'umuco kigomba guhinduka, urajya mu kibazo. Byombi ko ari bitatu, buri kimwe cyagutera ikibazo, ndetse ubihuje uko ari bitatu mu buryo butagira aho bigarukira, biragutera ikibazo byanze bikunze.
bigenda bite rero reka ngewe mbagire n'inama nkunda koroshya ibintu ubundi hari ubwo twikomereza ibintu ibi byose mvuga kwaba gushima kwaba politiki kwaba umuco kwaba iki keep it simple ubyoroshye byoroshye birakubera byiza birakorohera bigukorere neza ugera aho ushaka ariko nubikomeza ukabizanamo ibintu na politike nuko keep it simple politics keeping it simple ni ukuvuga ngo ariko ikigirira neza umuturage ni ikihe simple Muhe amazi arashaka amazi